نعم لكم رجوكري حديث نعم حديث بابا نجاكو دوانا ينزيزي فقيتي اللهم إني أعوذ بك من فتنة الدنيا وأعوذ بك من عذاب القبر بسواني هيكي. اللهم إني أعوذ بك من فتنة الدنيا أي الله يتنزه من دي إبي يرجزو بيسي إبي يرجزو بيوزما بقاها كويسي. وأعوذ بك من عذاب القبر أي الله يتنزه من دين دي بيهانو جمونفا

intuwa y'imana asobanura aho abariyeho saniramu yadukanguriye kuzajya tuvuga cyane ku rupfu akifiru akifiru bisobanuye ati ngo bigire kenshi mu buzima bwanyu vikari kuvuga ku kijyanye n'icyo bita hadimirira dati impamvu intuwa y'imana yisura urupfu hadimirira dati ijambo hadimu bisobanuye kauteya ni ukuvuga ngo urupfu ruhagarika ibyari biryoshye byose bijyanye n'ubuzima bw'isi umugore wawe uba utandukanye nawe wakundaga abana bawe wakundaga uba utandukanye na bo imitungo yakuvunnye uba uyisize amafaranga awavunitse mu mabanki nawe uba uyasize ni ngombwa ngo impamvu mpamvu yise urupfu hadi hadimi radiyati ni uko ruhagarika radiyati bisobanuye yanyuma radiyati uduhunya ibijyanye n'ibishimishije byose by'isi binaryoshye byose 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 iyo upfuye biba birangiye urupfu rero rugutandukanya n'ibikuryoheye by'isi rukakwegereza ibiryoshye byo ku munsi wa nyuma wa ahera iyo wawukoreye neza ukawutegura mu buzima bwawe hari nyinshi ariho muri korani zivuga ku rupfu kuri rorafiseni rwa ekatorinote n'izindi nyinshi أو الله سبحانه وتعالى فقالت يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد نزيد دينيش إنك ميت وإنهم ميتون أفإن مت فهم الخالدون لآية ينشي نحديث ينشي زفغا كرفو اذا زو سيروم صلى الله عليه وسلم نزو يدوها مغاريكو زياتو زفغا وكان نوائي مانتي مفغي كان إمام فو تفغا كرفة ni ukugira ngo bitume umuntu atekereza ko nawe ibyo akora byose yari iherezo bigatuma wikubita akajyapfu ugashaka uburyo uzasoza uzasohoreza ubuzima bw'isi akiteru dekara ahadi mirinda dati rimwe imana sonarari selamiti muvuge cyane ku rupfu impamvu ni uko bituma ubona ko ibyo wakora byose byo kwigira ikinini hari umunsi uzapfa ukaza habwe ingororano z'ibyo wakoze iyo rero utekereza cyane ku rupfu ntani ijana n'ubuhe ni nk'aho ariko mutuma tubwira mushyire cyane urupfu mu bitekerezo byanyu mu rwibuke cyane impamvu ni uko iyo utekereje ku rupfu bituma ugabanya umuvuduko wakoreshaga mu bwangizi n'ibindi wakoraga bitari byo urahoramo